Noneho ibintu bya Kongo bikomeje guhindura isura, ngo mu mujyi wa Bukavu abaturage bamaze kubona yuko ngo ingabo za leta zimaze gucomoka zirukanse zifatanyije hamwe n'ingabo z'Abarundi. I wonder. Eh? Ngo bahise birara mu nganda cyangwa mu ruganda, ngo barasahura imiceri barayikorera. Dore n'ubu ngubu ngiyo turayiberetse, ibintu bikomeje kuba gahomamunwa muri kino gihugu cy'abaturanyi. Ibintu bikomeje guhindura isura muri kino gihugu cy'abaturanyi cya Kongo, aha hafi rwose hakurya y'Urusizi aho bita i Bukavu, ngo ibintu bikomeje kumera nabi cyane, aho ingabo za leta zikuye na ndetse aho zari zifatanyije n'izindi ngabo z'amahanga zose yaje kuzifasha cyangwa kuziha umusada, nyuma yo kugaragara mu bimodoka birukanka cyane rwose bacitse bumva yuko intare za Sarambwe ngo zamaze gusesekara cyangwa zamaze gufata ikibuga cy'indege zigahita zica amazimwe n'amagambo. Ingabo za Kongo ngo zahise zirukanka kubera ko ngo zari zitagishoboye gukubitana isasu cyangwa kurasana n'aba bagabo, intare za Sarambwe ngo zirakaze. Abagabo bahise bakizwa n'amaguru, dore yuko nyuma yo kugenda ngo abaturage batangiye kwirara mu miceri mu nganda basahura bikorera, dore yuko bagaragaye ari abaturage benshi cyane na ndetse uruganda amenya barusize heru heru nta kintu basizemo. Mbega uwari ufite umuryango wose yawukoragaho bakajya kwikorera umuceri, kuko bagaragaye mu muhanda ari agahishyi cyane, ari abantu benshi cyane bikoreye udufuka tw'imiceri barimo bakomeza bagenda. Nyuma y'uko ibintu bikomeje kuba gahomamunwa muri kino gihugu cy'abaturanyi ndetse n'ibindi, abasirikare ba leta nabo ubwabo ngo barimo barigumura bakigendera, dore yuko ngo nabo M23 itarafata ngo batangiye kujya baharika bakicomokera bakigendera, ibintu bikomeje kuba ibindi bindi. Guys, ni amakuru ari hano hakurya mu baturanyi, wambutse hano uciye Rusizi, ibintu bikomeje kugenda nabi cyangwa bikomeje kumera nabi, dore yuko ngo ingabo za leta ziri kwikura umusubirizo na ndetse ngo hari n'izindi ngabo z'Abarundi nazo ngo ziri kwikura cyangwa se kwigumura zikitandukanya n'ingabo za Neva. Mbega ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, kuko hano hakurya ibintu bikomeje kuba uruvangitiranye, amakuru ni uruvangitirane, kubera ko ingabo za leta ziragenda ziba ukwazo n'izindi ziri kwigumura zikaba ukundi kuntu, kuko numvishe yuko ngo hari ibice ziri kugenda zirekura. Niyo makuru ahari, hari ibice ziri kugenda zirekura, hakaba n'izindi ziri kugenda zigumura ku za leta. Mbega intare za Sarambwe, uru rugamba noneho ngo rutangiye kuzorohera, kubera ko bari kugerayo bagasanga ntabwo bumvikana, bameze nk'abantu batavuga ururimi rumwe, zikanyura zihitira. So gusa mu kwihitira rero ngo abagabo ngo bakigenda ngo abaturage batangiye kwirara mu ntuza, mu mari z'abakire, mu nganda, batangira noneho gusahura. Mwabonye yuko imiceri bikoreye, ibintu bikomeje kuba ibindi bindi. So kora subscribe, kora share, mu kanya tugaruke kubasho.